shimwe. Hallelujah, hallelujah. Mwenyemere turamukanye tuzamura ibiganza turamukanye. Imana iduhana umugisha mwinshi cyane. Reka tuvuge amazina yacu n'umuco mwiza w'abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo abashe kumenyana. Nge nitwa Nyenshuti Théogène, ndi umugabo mfite madamu n'abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri. Njya nkunda kuvuga ngo n'abana beza basa nasi. N'abana beza basa nasi. Turi hafi no kubona n'undi wa kane kandi nawe azaza asa nasi. Nawe azaza asa nasi. Shobora kuvuga ngo kubera iki mwese musa turasa. Nunasi uruzaza uvuga ko dusa. Ariko na mama we hari aho basa we utazi. Si umwoza se? Ubwo se cya kibibi cyo mu mbavu we urakizi se? Barabese Imana ishimwe ko nanjye mfite umuryango. Ndi umupasiteri naturutse I Kigali, ntuye mu Gasacyata. Turi umuryango mugari mu rugo. Hari abandi basore tubana twahujwe n'amateka n'ubuzima bavuye ku muhanda. Nanjye niho niberaga. Yesu yankuye ku muhanda amagakiza anyuzuza ubuntu bwe. Ubuhamya nabwo turaza kugenda tubugarukaho. Baturarika baratubwiye ngo tuzatanga ubuhamya. Ubuhamya rero turagenda tubugarukaho uko umwami ari bugenda adushoboza. Turabashimiye abayobozi b'itorero baduhaye ikaze, urubyiruko mwadutekerejeho, natwe tukaza ngo tubane ku ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 39 umurongo wa 15 insanganyamatsiko bateguye. Umurongo ni uwa 15 ndumva. Murongo ni wa 15 haranditse ngo maze yumvishe neye hejuru ntabaje asiga umwenda we asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Imana idufashe cyane. Reka nongere subiremo tangiro 39 umurongo wa 15 haranditse ngo maze yumvishe neye hejuru ntabaze asiga umwenda we asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka. Imana ni idufashe. Tuyongera andi dusanga mu tumbiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko ni igice cyawo cya 10. Tuhagere vuba vuba. Igice cyawo ni cya 10 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko igice cya 10 umurongo wa 46 haranditse ngo nuko bagera I Yeriko akivi Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi asanga umwana wa Timayo witwa Barutoromayo umusenzi w'impumyi yicaye iruhande rw'inzira asabiriza. 47 yumvishe yuko ari Yesu w'I Nazareti ari we uje aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Kanongera subiremo umurongo wa 47 no tuza gusorezaho cyangwa se ijambo tugenda tugarukaho. Haranditse ngo yumvishe yuko Yesu w'I Nazareti ari we uje aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Imana ni idufashe cyane. Amen. Dushimiye Imana itwemereye kubana namwe muri iki giterane cy'urubyiruko. Kandi nanjye nkaba ngiri muto ntarakura cyane, nibwo nkivayo. Murabona ko ntaratinda, nibwo nkivayo. Natinzeyo ariko nshimye Imana yankuyeyo. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Kandi sabiye umugisha abapapa n'abamama baje kwifatanya natwe muri iki giterane cy'abajene, kuko biraza kuba byiza buriya turahera mu buto tuzamuke tugeraho namwe mugeze kugira ngo dukopeze na bariya bari kuvayo.
Amen. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Abaririmbyi mumaze kuturirimbira namwe Imana ibahe umugisha. Mushumba nabonye agerageza nge kuririmba byaranyihishe. Kandi ntago mwabindenganyiriza nge nanyweye ryinshi. Ijwi riragenda iby'Imana itazambaza ntizambaza kuririmba. Hagiza bimbaza nanyweye ryinshi naracomye ukagira ngo ni Fiat iterera. Fiat mwe muracyari batizo modoka ari ntago muzizi zitwa Fiat. Reka mvuge hirigisi shaje. Narafimye ukagira ngo ni hirigi mbese ahantu hose naracumbaga. Ariko shimye yera yambabariye. Oh haleluya! Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Imana igira umugambi, Imana igira umugambi, Imana igira umuteguro. Ndabibishimiye Imana ibyumve ko nyishe. Ariko nubwo naje kuririmba byanyishe, hari umunsi tuzaririmba. Mu bintu bigeze kuri birindwi bituma nkumbura ijuru, bitatu muri byo nuko nzabona Imana maso ku maso. Aya maso yanjye azabona Imana turebana. Tuza umva yego, ntago twese tuzicara hamwe, hazaba hari VIP. Ibyo byo mubimenye. Nose ubwo urashaka kwicara Esteri azi umva wa mukobwa ubwo urana wakwicara hano Esteri ageze ibwami akubahisha Imana, none wowe uri mu mvugo yitwa ngo tumukwe. Iyo mvugo urayizi, tumukura amenyo tumukwepe. Esteri yanze kuyakura aragenda yubahisha Imana ibwami, none urashaka kuzicana na Esteri. Ni ibidashoboka. Ari VIP. Nasi ubwo urashaka kwicana na Burabo. Uwemeye agasiga byose agahaguruka akagenda agakurikira umwami. Ubwo se urashaka kuzicarana na Daniyeli na Saduraka na Meshaki, abasore bubahishije Imana ngo bakanga kurya iby'ibwami byaterekereje, bakwa ngo twubahe Imana. Abo basore baranezeza bebe ngo iyo Mana twiringiye ishobora kudukiza, kandi naho itadukiza nta mpamvu ni, kandi itanura arigurumana itanura. Wa musore urumva ushaka kuzicara aho bazabi uko uyu munsi aje ukabyuka ukongera ukarambarara, ugenda usekura ahantu hose, ugenda ukabire inzira zose, ugenda ureba unarebuzwa, urumva ushaka kuzicaraho. Utaha ubizi mu ijuru hazabayo VIP. Cyakoza weho kuko wakiranutse, ari ako konyine utungiyeho, uzajya nka hera ngo yaho cyangwa epfira kuri Nyabarongo. Mbese ni uza none se ubwo urashaka kuzicara aho Perepetu azaba yicaye. Mu mateka y'itorero umwana w'umukobwa wubahishije Imana, ubwo se urashaka kuzicara aho Daniyeli azaba yicaye, ubwo se urashaka kwicara aho Yesaya bamukereye mu giti yumva azira ku urumva wa, ubwo se urashaka kwicara aho Stefano azaba yicaye, umudiyakoni wa mbere wishwe atewe amabuye agapfa avuga ijambo rivuga ngo mwamubababarire kuko batazi icyo bakora, noneho barakuvuga ukatuba mbabafasha. Kukuvuga gusa, kukuvuga byo ivu ati fasha. Uwe barinze bamugereka icyurundo cy'amabuye ariko avuga ngo waba noneho kukuvuga gusa. Ariko nyira aha ngaha abazagerayo muhumure umwuka w'ishyari ntuzagerayo. Oh haleluya! Aho uzaba wicaye hose tuzabona Imana maso ku maso. Komera data amashyi umushimire, turaza gusoza tureba inzira yo kujyayo. Yari mwahabajene mwe mwabasore mwe yemwe bapapa bamama mwaje kwifatanya n'urubyiruko, duharanire kuzagerayo, tuzayibona amaso ku maso. Ntawe uzakingiriza undi. Ijambo rya kabiri rituma nkumbura ijuru, ningerayo nzaririmba. Njyewe utagira ijwi
icyo nzira nakibabwiye ariko ninjereyo nzabonishwe reka mbabaze imana izaba iri president yanton ari nayo dirije urumva nabo urijwe ubundi imyanya yose izayiharira ya yindi mupfa hano mu isi ko yarijya gukora amatoro ugasanga habayeho ku kumabiriza meza ugasanga mbese bakoze ibintu meza ugasanga la matora njyamo mbese tukutunyaga niyo mpamvu imana igerayo irakuzi ko idatatuma abatanze imyanya yose izahita iyikubira izayikubira umwanya utazagera imana itanakeneye kubayo ni umwanya wa disipuline kuko tuzagera ikinyabupfura tucyujuje gahunda ari gahunda ariko izaba ari dirija iba ari perezida ibe yatona Geraldine yararirimbye aravuga ngo niba izaririmba base simbi niba ari zuka icyo nzi neza ni uko izaririmba kandi nanjye nzaririmba areba imana irimo kwantura urabona nawe uko ngenda mbese mwaba aririmbye imwe mujye mukata bicaho bya gaci mwabajene mwe mbonye umushumba ashyiraho igisirimba ujye usirimba nushaka usirimba usirimbye n'ubundi ni hahandi nta heza h'iyi si nta nicyo wakora ngo unezeze abantu mujye mukata ni hahandi nawe uri kuri senti ujye ukora umva nushaka ugakora uhumirije ni hahandi nasa n'iki wakora gunezeza aba hari n'abavuga ngo turabyinira mu mubiri bo bawuvuyemo se abavuga ngo tubyinira mu mubiri bo bawuvuyemo ujye ukata ukubyumva ukate ushaka ukata unaryamye mperutse kwihereza icyubahiro cy'amaboko n'amaguru abamugura baramugura ndabwira ati ndi Nyabugogo ko ntawahasanze ndi Marine wantera inkongi ko nta wasanze ndi Marie byukata bicaho bya uzaza kuguhugura uzamubwira ati jya mu byawe nzu yampamagaye oh haleluya hari ibitumye byinira imana nawe ntacyo wakora ngo unezeze abantu uba mugufi ngurigire waba muremure ngureshya nk'isamba ritagwamo imvura waba igikaranguru waba inzobenguru waceca kangurirata wavuga ngo wishyize imbere wananukango warange wabyibuha ngo wayamaze ni iki wakora ngo unezeze ujye uzukate upfa kububyinira data wa twese icaho shamba rya gatatu rituma humbura ijuru ariko haleluya haleluya nitugereyo tuzamenyana oh haleluya nzajya ndeba umushumba ndeba avuga ati mana ishimwe kutaguye mu nzira ndebe bene date za ture tumenyane tuzamenyana izina ry'uwiteka rihabwa iki bantu bamenye mwateguye insanganyamatsiko vuga kwirinda icyaha kwirinda icyaha rubyiruko kwirinda icyaha ndumva njye nshaka kuvugana n'abamaze kukigwamo kuko isi ni danje uyu mubumbe ni hatari jo barabaganirije bambwiye gahunda barabigishije mwakoze ibiganiro nk'urubyiruko ariko njye kuvugana n'abamaze kukigwamo cyaha ni kibi cyita amazina cyaha kirangiza kigukura muri sosiyete witiranwa n'icyaha ukora iyo ukora kora bakwita umubandi iyo urwana bakwita umugome umurwanyi umunyamahane iyo unywa inzoga bakwita umusinzi muri tureka zizi zezenge rwede siya yewe muntu
ninduchiya ha harini zaje zitwa tujing kandi umuntu bamwitiririzanwa ibaza umuntu ahagaze kuri ko twaravuga ngo mpakajingwa ubwo se umuntu umwe yakajinga hinduka iki yusambana bakwita umusambanyi zo ni ingaruka z'icyayi cyakira kwangiza ariko iri jambo gusambana muzi ubusobanuro bwabyo gusambana fata gusambana ukuri aka kajambo k'inyuguti ebyiri kavuga ngo na ubundi ni akajambo kajya ku gikorwa gikorwa n'umuntu umwe kigahita kibi cy'abantu babiri kugenda urumva ni umuntu umwe nushyiraho na kugendana kwicara kwicarana kuvuga kuvugana fata gusambana ukuriho na harasigara ngo iki gusambana ni igihugu kiri gusamba kigahura n'igikobwa nacyo kiri gusamba bagahura bose bagahuhuka bagahinduka iki imirambo yemwe bantu mumaze iminsi musamba mwenda gushyiramo umwuka Imana ishimwe ko mwageze bugufi bwayo Imana ishimwe ko urubyiruko rwaduteguriye igiterane Imana ishimwe ko abashumba baduhaye umwanya kugira ngo twongere tuganire Imana irashaka kongera kuduhembura tukaba duhembutse Yeremiya arasenga aravuga ngo Uwiteka utwigaruye natwe tuzaba tukugarukiye kandi dusubize ibihe byacu be nk'ibya kera cyongera gushibuka nk'igiti kikiri gito niweho wageze hano biracyashoboka haracyari ibyiringi unda bajene babarwa mu byiciro sindi bubyinjira amakera kabiri kicyo tugiye tukivuga nk'umunsi umwe ejo ndi munsi endu budi guhera mu myaka 12 aho ngo umwana turanamubatiza tangiye kuba muri ekwege dimashi ashobora kubatizwa mu myaka 12 kujya mu myaka 15 ni imyaka yo kumva inkuru imyaka yo kumva inkuru museke weya urunana utugurupe ku mashuri muri sizemu primaire senkiyemu mbese baba batangiye guhana inkuru y'udukuru utwo babonye ku magurupe bihishe afashe telefone ya mama akahita asimbukira ahantu mbese kuri google ubu bintu byose ubu ngubu dusigaye tubabyara bakanuye bara aho ngaho harimo agatwenge kavuga mbese uko abona bafite udushya bari kwadukana sinirirwa matinda narakuva mu myaka 15 kuzamuka kugera muri 18 iba ari ya myaka atangiye kumva yuko afite ijambo mu rugo kubyumva neza yageze sogonda mwamupakiriye ukagira ngo ni amajyambere dore agashyare yagiye kwita mama akagaruka avuga ngo yesi me wagira ute uretse gukanura gusa urubyiruko rwategura igiterane ugasindagiza ukahamugeza iminsi ikisunika akadaka kwatinda nigereraho mbona turi mu myaka 18 21 ni imyaka ku bakobwa yo kurambagizwa aho ngaho rero ni waba yavuga ngo tumukutu mukwe bagarira yose nkuzirizera niriza yeee ogo hakora imibare rero abahungu bacu muri iyo myaka nabo rero ni imyaka yo kureba yikubita muri vivante yabona ufashe mikorofone ni memuwanasiyeba ati uri kuri whatsapp akahava yatse nimero yakikubita restoration yabona uri kwandoni ati mbese ni imyaka yo kwaka nimero mwa basore mwereka mbasabe iyo myaka muyicamo
Ariko ntuzanyanyagize ijambo ngo uribwire ubonye rivuga ngo ndagukunda. Oya. Iriya jambo riraremere n'uribwira amaze imyaka 20 n'umwe aritegereje. Uzi ko yari gurisha koshe. Uzi ko yari kuriye sharupe. Uzi ko yari kuriye fonde de maquillage. Akadomo kwitama ategereje ijambo rivuga ngo ndagukunda. Nisaka narimo igisokozo n'akamiruwa nta kindi ategereje. Ni ijambo rivuga ngo ndagukunda. None ugeze Kimisagara ndagukunda, Nyabugogo ndagukunda, Iremera ndagukunda, Kicukiro uri gutaha muri kwasteri I love you, ugeze Nyamata ndagukunda. Abantu 40 n'abangahe mwabahungu stop. Umunsi uzabona mu bantu umushumba yaberekana hano ukabona umukobwa ahagurutse ariya mu nguni ati no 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 ndahira ko twaba tugikomeje tutumvisha iriya no ikivuga. Naza kwivuganira n'aba byahwaniyemo bamaze kukigwamo nawe ushaka kuza gusoreza. Biracyashoboka nawe haracyari ibyiringiro, ariko inama zo bakugiriye ongeraho n'izi ngizi. Myaka 21 kuzamura kugera muri 25 abari ya myaka yo gushaka Imana yo kugira gute. Ndavuga ku bakobwa Imana igira icyo ibivuga. Kibivugaho simbuka manuka yeba ntabakica gahunda mushuma muri iyo myaka abari imyaka yo kwitabira gahunda zose zo Imana igira ikigira gute ibivuga. Aho ngo havamo ibyaha, aho Yosefu niho yari ageze. Oh, akora intwaro yitwa kwiruka, ntago akora kwa jinara Yesu. Oya oya, ntago akora kwa jinara Yesu. Oh, akora gutibika. Bibiliya yavuze ngo iki ngo yumvisha yuko ntatse ntere hejuru nanjye kumwataka. Uyu nguni muka Potifari, uzi abantu batagira izina muri bibiri muka nta zina rye uzigera ubonamo. Nta zina ry'uyu mugore riba muri Bibiliya, yitwa muka Potifari, muka Heloni. Abo ni abagore batagira amazina muri Bibiliya. Imbere y'abagabo rero ntago akora kwa jinaresi, hakora marato fatiraho, hakora kuguruka. Kuragira ngo Yosefu ava imbere y'uriya mugore ngo byari byatangiye uriya munsi. Uze gusoma uhera kuri 14 hejuru 13 14, urabyumva neza. Yakoze amajeste akajya mutuma ubusa kugira ngo batindane. Baba ari mu gikoni ngo arye muka Potifari yajyaga ategura gahunda zo guteka ngo agatumira abaja bose n'abapita abandi badamu b'ababosi b'abayobozi ngo akabaho gahunda yo kurya ibiryo biteke. Ngo noneho ngo yatumira abo bantu bakaba b'abagenzi biwe bakomeye, gahunda ari ukurya ibyo biteke ngo bajye mu gikoni nabo bumve uko bimera guteka abaja batabatekeye. Ngakavuga ngo bose tubirukana abaja, ariko harimo agasore nshaka ko gasigana natwe muri kwizina kugira ngo tujye tugatuma. Ako kitwa Yosefu. Ngo muka Potifari yumvaga ari fiyeri no kumwereka abandi bagore b'abayobozi aho ngaho mu Egiputa. Yosefu yari umusore mwiza w'uburanga, niko Bibiliya ivuga. Ngo baba bari gukata karoti, umwe akarangara umugore wa Kanaka ntumbaze. Babagore badafite amazina wa Mukanaka
yabari gukata karota kabari cyati mukapati farakati nyugucica basenge intoki narazimaze. Yosefu yari umusore mwiza w'uburanga, ariko nubwo ari umusore w'uburanga ashaka gusambanwa n'umugore w'umwe, aravuga ngo biragatsindwa, hari yavuganiye nanjye mu nzozi biragatsindwa, hari yandinze bene mama banjugunya mu rwobo biragatsindwa, shobuje yampaye byose ngo mbiyobore, ariko weho kirazira. Bene data tujyana mu ijuru rubyiruko, munyemerere mbabwire ngo hari kirazira. Iyi myaka 25 ni Imana yo gushaka icyo Imana ibivugaho, ariko ni imyaka yo kwirinda. Myaka yo kwikana atari ukwirinda gusubira kwa Generesi, kwirinda wirukanka. Aha ngaha mucakirira mu cyumba, ntabwo Yosefu yavuze ngo ariko ntuzi ko ndi Umwisirayeli, ariko si ubwo wambabari. Tokas, reka da hangano kwiruka. Ntabwo wavuga ngo toka Satan mwene David, kari mwene soni mwene nyoko. Umva ubase, kari mwene soni mwene nyoko mwose rimwe. Harabuganiriza muri biro, ngo ni ukuri pastor, ngo ni ukuri nabonaga ari mwene data, numva gatabitinyuka. Akiriza ari mwene nyoko se mwose rimwe. Oh, akora marato ndebera ukwegera, ariko ntumukoreho, mubwire ngo hari aho biba ngombwa ko umuntu yiruka murebe kina marato ukina kina, hari aho biba ngombwa ko wiruka ugafatiraho ugafatiraho. Imyaka 25 kuzamura kugera muri 30 ni irindi korosi riba ritangiwe mu buzima bw'urubyiruko. 30 mirongo ese urumva atari indi mvugo se, 18 25 mirongo, tuba tugiye ta mirongo 30 mirongo nemwe ni mvugo yindi ni korosi. Iri korosi mushumba likata bavuganye nayo, likata iri korosi ryitwa mirongo, haba ku bahungu haba ku bakobwa, likata uwakoresheje 25 neza. Mirongo uwo ntago aba agikerererwa, agitega uko abonye akazi ngo meshi ngo nta ngo zaje ahita wabonye kandi natwe abayobozi bo turi gutora abazayobora abandi tureba nyine abageze kuko nta gahunda baba bakica abacungiye ku ijambo rivuga ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma n'iryo riba aba mirongo n'iryo riba riba. Nta jambo Imana ivuga ngo rigira gute mu gicuku cyanyuma. Iyo ni imirongo y'abantu bakubiswe b'urubyiruko, bahanze amaso kuri Nyagasa, bahanze amaso kuri nde, kuri Nyagasa. Amen, amen. Yesu ashimwe, Yesu nashimwe. Uko ukoresha imyaka yawe neza niko bibora no kuzubaka urugo rwiza. Uko utegura imyaka yawe nabi ukayikoresha nabi niko uzagira urugo rubi. Niko uzagira urugo rugize gute rubi. Mu kurambagiza sorezaho, Imana ishimwe ko nabonye unyemera. Imana ishimwe mushumba nabonye unyemera, bari barambenze barankujeho. Zikwa na ufata mwaye we, zikwa nanjye bambenze, kandi nje bambenze nabi. Ubundi undi uramusuhamagara ntakwitabe, mwahura akagusuhuza atabishaka, n'amakuru uri kugenda wakira hanze ukumva ko bakubenze. Hari ugize gutyo.
akahita yumva neza ubundi hari ibimenyetso bikwereka ugakuramo akawe karenge hakirikana uhamagara ntakwita we mwahura akagusuhuza areba inyamata kandi muri nyabugogo muri gogos gogos murahazi niko gasima kanjye wa mugati kutayifasha nayo nabonye aho uyiboneye wimbaza byinshi ndi kwihuta ugakura makawe kare nje rero yambenze twicaranye yarampamagaye musangi wabo yabaga kwa nyirasenge njya kumusura ambaza ibibazo bitatu birananira kubisa ke twa tumaranye imyaka ibiri dukundana anyita sheri nanjye mwita sheri tunabisengera tubwire ko kubisengera bidakuraho kubengwa ahubwo kubisengera biguha imbaraga wabenzwe kubisengera ntibikuraho kubengwa biguha imbaraga wagize ute warenzwe yagitaga shari kamwita shari iri kuwo munsi numva aravuze ngo ariko teuje ndikanga mu nimara kwicara rero yo yabwira ngo ngende musure naragendaga kama ibiryo nkirira najya gutagatoragura utuyizi tw'isabune akatuma nka tujyana ubuzima nari mbayemo yarabuzi uwo munsi ngenda nzigwa nongeye nariye mageze najya ndeba ibisorori biri nkabona nta bihari nareba ijisho burya ijisho ryagukujeho naryo uraryibwira ngiye kumva numva aravuze ngo ariko teuje mutaba ati kuva twamenya nawe ari bwigurira ipantaro iyo shara atangiye kuguhata ibibazo udafite igisubizo uvuga uhuma erega niweho mbaza none ko utarigurira ipantaro ukombwira ngo dutangize umushinga wowe uzangurira igitenge kuva twamenyana nuba mu rusengero none kumwe ngo dutangize umushinga wowe tuzaba mu giti nk'inyoni yemwe abahungu mu gitagange mucugiye kugisirimba muyo matane nayo musirimbe murindire data wa twese haleluya naho abababenga nimukabarenganye barareba uyu munsi nonaha ntago barebe ejo hazaza uwabenze aba iyo abagarazi ko uyu munsi yari kuba yitwa mama pasta cyugiye kugisirimba we mureke abandi bacyugire kuri kashi nawe fatira sirimbe bicaho bya hankuzaho ariko sinamurenganya nawe yarebaga aho ngaho nambaye ngo namusuraga nambaye ipantaro nahawe n'umugabo upima ibiro 94 njye mfite 47 ubwo surumva icyo gipantaro cyari kimeze gute nta mukandara ari ugukura ino protesentire n'iyi ngiyi tuhambiriza utugozi tw'imifuka icyo gipantaro cyita kizamo amarinda nta yari arimo utabishaka amarinda yizanamo niyo ugenda kigenda kizunguza ukagira ngo ni jipe kirote wambaye ndebera umuntu aze kukurambagiza mwa bakobwa mbe yewe ntawabarenganya niba kubenga ujye wigendera ubundi sugira iki uzajye urakare ngo bakwiciye ubukwe ubundi se wabonaga bwari buriho we wabonaga bwari buriho uretse imana yabuzura ubundi wabona buriho bajya bavuga ngo bavuze ko ntize ubundi warize abize bageze mu Bushinwa no mu Buhinde abandi bari Canada bagiye kwiga bavuze ngo ntacyo nzimarira ubundi yese atagize icyo akumarira hari icyo wakwimarira
yarambenze anziza uko ndi ntiyabeshye ariko yagira ihishurirwa akareba ejo hazaza akenda kimbere kakandi kimbe nako kari kamwe tumaranye icyumweru turarana itagira ishurirwa ko nakenda kimbere ngira eregari ibintu utarinda kwere kuhishurirwa kamwe ati mukozi imana kari akadi ujya ukambara bwagiye guca nte nk'amakorasi 80 mvuga ngo ryo buraca ryari nkambare we kubera guhora ugafura rero hari sisiteme yo kugafura urangije gukara ugahita ugakamuza isumi hari abayizi mbonye hari abasetse barayizi mushu barayizi umara gukaraba iyo ari kamwe ugahita ugakamuza isume umaze kugafura ukongera kubera guhora ugakamura rero kagerayo kagakweduka naje nakubwiriza hepfo igihe karakwedutse karanacitse gambirira ku ruhande ndimo kubwiriza shitu kandi nagahambiriye gacitse mpita ngafatisha amaguru ati haleluya iyo nibeshya ngatera intambwe kubera ko icyo gipantaro cyanganaga kari kwita gaca mu kaguru kamwe shimye imana ko katanyuze muri ako kaguru mana ndagushimye uyu musore kutamubenga na mana uyu reka mbabwire uriya mwana wa mabuka wanyemeye tubana mu mutunga ibiganiro mu bwenge imana imuha umugisha amubwira ko abantu bo muri Zion Nyamata bamusabiye umugisha dore ko agiye no kuma kandi kabebe keza gasanasa musabiye umugisha mpagaze hano ku ruhimbi rw'Uwiteka yarakoze kunyemera nibaza niba ndi bukomeze kubwiriza nagafatishije amaguru biranyobera nk'uko uko basiga umuryango ujyana muri biro mpita mbabwira ati muhaguruke dusenga umwuka aranyongorera hari igihe umwuka ajya twongorera bahaguruka bahumiriza basenga mpita ngafata muri sisiteme mbese mpita ngenda ninjira muri biro abaporotokolo rero abadiyakoni bo ntago basenga bahumirije basenga bakanuye bacunze umutekano yabonye ninjiye muri biro agira ngo nagize inyota n'umwuma ngiye kunywa amazi aza nkurikiye aje asanga na twa tugozi naduciye ndimo ndagapfundika araturika ararira aramubwira ati mukozi ima ntacyo mfite ngo nguhe ariko pfukama ngo usengere imana izakugarukeho ubu imana yangarutse hora mwakomeye data amashyi mukamushimye arambenga ariko nshimye imana ko nabonye unyemera reka ngo uhumurize nawe ucungiye kugisirimba humura nawe uzabona ukwemera buri muntu wese agira uwe buri muntu wese agira uwe wikwandavura wekoresha sisiteme yitwa marato hunga icyaha wiruka iyo ni sisiteme yitwa marato aba ariyo utahana muri iki giterane vuga ati ngiye kujya mpunga icyaha niruka nsirimba ubundi uzarebe ko utazahura n'uwawe uwawe arahari twarahuye uwo tubana ntago namuterese hatereta bifite ubwo se uterese akakwaka nimero za telefone wamuha iki wamuha izihe uvuga iki kujyana icyo genge navuze ikingenza namuhagaze imbere namwe ati si ibya kope na kopine ndakuze uremera ko tubana uko ngo uremera ko tubana kandi muha amasaha abiri ati ngo haya amasaha abiri ndagaruka umpe igisubizo ko natinyaga kajya kubisengera kamera nkawe ndi tumaranye imyaka ibiri wankujeho namba nkata nyabugogore kuko na telefoni nari mfite nkajya mbaza umuntu ngo nisanga amasaha abiri ashize mitangaruka ahita ambwira ngo ndabyeme mubaza izina ku wa mbere ku wa kabiri icyo gihe nayoboraga icyumba cy'amasengesho cyabaga kuri ADEPR Kiruhura ngiye kuyobora amasengesho mpita mbibwira pasiteri ntati pasiteri ati nakuboneye umukazana kwa kinarese abadayimoni b'amarari ngiye batura paputa mbese yumva yuko ntatinyuka kurambagiza yumva ko ari amarari yanteye ariko nta marari yari yanteye ahubwo igihe nanjye nari nabonye umuntu mushumba ariko kubera ubuzima nari mbayemo yari abuze yumvaga ko ntatinyuka kurambagiza yumvaga ko ntabitinyuka
njakuyoboritera ariko nari nabonye sheri wanyemeye sinjye wabonye nimugoro wabigera ndirangiza mpita njya kureba she naze ubwo wararuta murebye kandi yakwemeye nawe ahita ambwira ngo akazi ndakarangije tugende njye kukwereka mu rugo uzi ikibazo nawe nacyo ngeze mu rugo iwabo nageze iwabo nsanga mama we aririmba muri korali ya niba ture kumuhima kandi nari maze icyumweru cyose nigishaye icyo cyumweru gitambutse ninjye wari wikwigishaye nkajya nkati imbere y'uwo mubyanjye bati naribandima narajye nazi kuwagodi kwikaraga imbere ari uzambera mabukwe nyimukubita amaso ndabati na hano barambenze tubirarangi akinkubita amaso ahita avuga ati yo ati ni umukozi w'imana hahirwa uje mu izina ry'uwite nabiguru umukene nawe imana yakuzaho nanjye nabonye uwanjye bamukabi kujijisha bamwe batagira amazi yitindeho tubana nta kintu ngira twarinze tubana namujyanye muri egisipo nta nubwo twagiye kuri cya kiyaga cyo hirya bakita ngo ikiharyo reka da ntabwo namujyanye tamutamu ku gisenge ntacyo nagiraga we nta nubwo twagiye muri simba kugura sosiso oya ntacyo twagiraga njye nari nejejwe ku mutima no mu mifuka no ku miryango ahantu hose ne nanejejwe ahantu hose cyakoze nigeze nihagararaho mu hagahumbi ndavuga ati nta musore ushaka inkumi atihagazeho mu kwikiragaho nabati ndakaguhaye ariko maze kukamuha nibuka ko ariko nari kurya ndakamwaka gute koko kagahumbi nakarye cyumweru cyose ku munsi naryaga ikijumba cy'isini n'ibishyimbo by'isini kiruhura kwa tante ukahita ukubitamo urusenda rwinshi ukanywa amazi menshi urumva agahumbi karimo iminsi ingahe cumi none kubera ko nabonye umunyemera ndafashwa ndibagirwa ndakamuha rero nkajya avuga ngo sheri maze unywe amata mbivuga nk'inshuro cumi n'eshanu ugira ngo arakasubiza arangara akajyana tuvuye kwandikisha urukiko twageze nyabugogo asanga hari nicyo kibazo yambajije mubaza izina mwambitse impeta navuga ku munsi wa mariage byatwaye amezi abiri n'iminsi makumyabiri n'ine nari nari kubashyira mu kwa munani hari akazi nagiraga ngo ngiye kubika umushahara kwizera ni ugufatira ya muntu ucungiye ku kwizera we fatiraho ati yego iriya ni intaganga yababa we tuva kwandikisha urukiko duhagaze nyabugogo ubwo nagendaga ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose izo amvirope za kacura zibona duhahiramo habaga harimo agapantaro kanjye n'ishati ubwo rero nagendaga ndi kumwe n'urugo rwanjye bavuye kwandikisha urukiko n'urugo rwanjye ndi kumwe nawe bibiliya hano amvirope n'ipantaro n'ishati hano aranyitegereza yari abizi ko ari senkisi asiganye maze kwishyura itike tugejeje nyabugogo ahita mbaza ngo ariko sheri ugira konti numva arankubise ariko nanjye musubiza nibuse namubwira ngo uko umbona imbere yawe icyo utambonana ntukimbaze ni njye n'umutungo wanjye wose yambazaga konti nta niya mobayiro mani cyangwa tigo kashi nagira ahita mbwira ngo n'izo sekisi azimenze ijyane na zabara zijyane iyo mwibukije ko yandiye sekisa nkabwirirwa ahitamo icyayi nkahita nywa nari narazezenge ubukwe bwarabaye ubwo mbihereye ubuhamya bw'ubukwe mbese namwe mwarubyiruko namwe ubwanyu buzaba
mana yarabukoze gukora neza dote nyishira kwa gatano mariage nyishira kwa gatandatu uwo mpaye invitation yayireba ngariko ubu nuko tuvuna dote kwa gatano mariage kwa gatandatu ntajya musu netaga musubiza ati siweho mvuna ndavuna Yesu wambabaje nanje ndumva yaje niwe nshaka kuvuna kaneka mbabwire Yesu yagutindijara nagutegera ndi umugabo kubihamya ibintu byose muzi bakodesha mu bukwe mana yarabikoze ntabyo nakodesheje umuntu yaraza akambira ngo mukozi ma wambabare nka zakwandika utazantanga umugisha ndakuba bari uzanyandike unda kaza ku mukozi ma wambabare nka zadekora batazantanga umugisha uzaza udekore mukozi ma wambabare ukazagenda mu modokari yanjye uzaza induke nutinde uzasanga badekoye z'abandi barwana basitanguranwa imigisha na Imana yari ibizi ko nazahaye Imana ingirira neza inkorera ubukwe bwiza turabanye n'uyu munsi amaze kumbyarira gatatu yankoreye ubukwe mwene data urahangaha nawe izagukorera ubukwe kandi ubukwe reka mubwire bwari burimo abantu ADEPR ikiruhura mfite canuze gusimbukira urabubona yitwa inzahari nzahuke wandika inzahuke kuri cano urahita ubona ibyigisho njyashyiraho n'ibindi bikorwa byose ngenda nkora hakubwo njye sinirwanya ihora nabonye n'uwazabura ahangaha madamu wanjye aramuzi afite umudamu mwiza ntago mvuga ku buranga ndavuga ku mutima umuntu wanyemeye murumva atari mwiza kandi no ku buranga ni mwiza turasa gusa murabona atari mwiza turasa turareshya washyiraho umutemeri ugapfundikira turareshya nta na santimetero asumbya mana ariko twarabwizanyije ukuri twabanyanzi reka simbuke mbabwira agacyonda kanyuma mitana nasoza nigarukira ku rubyiruko rubyiruko mubwizanye ukuri umujyani wanyu ubwo ndi muri fiance mukurambagiza aba bajyari wanyu amenye ko bakwitaga rudomo ukiri umwana bakwitaga rudomo kuko n'umuhisha ukamubwira ko yitwa pacifique Patrick ni mugera mu mujyu zahura na nyakorume aguhobera ati muri aho rudomo muzataha navuga ati urambwira kuntu wiswe rudomo mujyani wanyu mugezeyo amenye ko witwaga nyirambegeti mu cyaro byo byo guhishaho muvuka mujyani twabanya nzi neza ko nari mayibobo nta muryango ngira tugirana amasezerano maze kwishyura inzu amezi abiri ndamubwira ati rero aya mezi abiri ndayabonye nitumara kubana tukabura yo kwishyura inzu tugakuraho za mvugo zo mubuza ku mubumbe bavuga gukura ubwo ku mubumbe murahazi ni kugasima kugasima murahazi ni kwirigara kwirigara murahazi nitumara kubana tugakuraho amezi abiri ashize tukabura y'inzu uzatewe isubirira iwanyu nzajya ngusura iwanyu tubana twabigiranye amasezerano yaranzi neza tubabarana mu bukene tumaze kubana ubukene bwarakomanze nta kazi nawe nta kazi ari ukuvuga Yesu gusa ndababara inzara iratwica inzara murayizuza inzara kukwica n'umugore ikamwica n'uruhinja rw'amezi ane narwo rukaye inzara irakwica abantu ari bakagira ngo kurunguruka ikayava ngo uriya muntu ari kurunguruka iki ntacyo arunguruka ni amaso yamenetse bakajya badusohora mu nzu ubundi umuntu yitwa nyir'inzu muramuzi umuntu witwa nyir'inzu muramuzi ntimukavuga nyir'ibyondo mukijijwe mujye muvuga nyir'inzu
uzumunu wa mafaranga saa kumini imla zijoro za mujitondo nebjiri sama naku gire ngurakozi au kukaya muhusha kichiganyuri ya hile chere shango atonjera hona ayumurimu wani mani tala hamazu ndaba senge mani wa hamazu Mwini ya soye mwunzi dufituri hinjaru kwa amezani. Dara dusori. Mugongo tara kumia. Minutubishiri imbere y'umuryango. Urenzaho umukeka na wamaze gupfuka urumva umukeka wo mu bukwe k'umwana wa kabiri ubutakira umukeka. Madamu musigaho ngaho ndamubwira ati ndagiye ugiye hehese. Ibyo babyita gutarasa kugenda udafite yugiye babyita gutarasa Mani koresha umuntu anyishyurira inzu haza tubyimura n'umutwe tujya muri iyo nzu tuyibamo imyaka itanu ariko twishyura kuri mana mfasha meza biri kwezi kumwe kukikubita mameza tatu imana igakinzira ukabura yishyuye kandi ikintu nkundira imana yanjye yishyura biri bashyiramo igisirimbu gatanu kugira ngo wayubatse ejo na trati kongera igatera mu gakanuni niyo waba uzi gusirimba gutero trati yageze ubwo abandi basirimba bazi imbere wowe usirimba ujya inyuma tari cyitwa rotrati murayizi Ujya kuzamuka ukibuka kariro 30 ukongera ukamara Kasigari sirimba gake gake Se byagenze gute afite amagrippe menshi na amagrippe ya rotara Mana Shimi uyu mwana wa mabu kutarantaye mu rugo Basore rubyiruko mubwizanye ukuri muri siyasa yanyu mubwizanye ukuri mubane muziranye mushumba ubu abantu dusezeranya hano uretse umwuka wera waza akabasezerana twebwe dusezeranye imibi ariko umwuka wera aza asezeranya ubugingo bwabo b'umuntu kuko dusezeranya abantu bafite ibikomere bitandukanye uzi gufata igikomere ukagihuza n'ingingo bihure niwe washyiramo supaguru ya mbere ikomeye ibikomere ntibishobora guhura uretse umwuka waza akajya hagati kimwe kikajya kinyegera mwibuke ko umwuka urishushanywa n'amavuta igicyuma cyavuye nyagatare n'igicyuma cyavuye inyamaka kubihuza bitanga n'igare mu cyoto habamo amavuta murazi mu cyoto niyo mpamvu banyonga amasasi ntame n'icyoto imodoka harimo za pisto kuba zizamuka zikamanuka gutya ni uko harimo amavuta imodoka ikagira umuvuduko naba turi gusezeranya umwuka wera natamanuka kuko turafata uwahuvuye ibutare tugafata uwavuye i Rwamagana tukabahuriza i Nyamata muri mu rusengero kuri ariko tukabasezeranya bakambara n'impeta ariko buri muntu afite strago ze n'undi strago ze zaramucyanze barahuye batangiye babwizanya n'ukuri uzi ko umwana w'umusore wafashe umujyi ku gikoboyi harimo abantu bawufata ku mibare akaza agahera ku buye gipiki ejo imana igacinze agatangira baninga kuri mashini tanga indirimbo agatangira akora muri papeteri imana ikamucira inzira ari kenza akorera ejo akarangura amakaye akayashyira aho ngaho imbere cyangwa agatereka ariya firigo ya fanta agafatisha umujyi imana ikagenda imuzamura kubaka inzu y'ibyumba bitatu na saro yarangiza agagura akavatiri ka gikumi niko gikumi zavuye ubu ni karina e ahita agura congo bitanga ibyiza biri imbere yagenda ukagira ngo aragenda mu maso uzi kujya icyo bivuga umujyi narawufashe mana
kanda itagula bibilia chumi na bibi hapo agula ya hindi ya bitana na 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 nimeni hindi gache gache kaka kuno nako hako kazachi mutiru tse kumote nilangonga na noni aje gutura na agaza mukavu yaza bamaze kugabanyuka nibwo aza gutura agenda gake yamara gushiramo kaita suhuza n'abashumba kamaza rashuha nibagirwa hehe wa wamukwereka mu myaka 18 cyangwa 13 cyangwa 10 mu cyari wawe yikuruza kumutumba tumba igiti jomba mikinane burururu nyagasana kamuta ubu harimo abantu bikuruje kumitumba tumba bazamura ibiganza abantu bari umunyenga kumutumba tumba bari mu mwijijisha barimo bari umunyenga ku none murawufashe urahagarika mutatese ati kugera mu 18 angahe ni 700 ati nagwa trascatresa genda gacu kagira ngo niwe wigisha amategeko y'umuhanda ni datu tugiriye neza n'akagasura ni Yesu akagasura ninde ni Yesu fatuomea na umusore rero na sore nurangiza najya kurambagiza wafashishije ariko turashaka umukobwa w'inzobe urangije inila uyu mwana w'izinirake iwabo barifite bamuriye privé universite none uyu musore umushaka avuka ibutami burasirazuba hasi kukanya ngo nuko yafatishije gusa hindura vitense agashyiramo nimurabyumva ngo huza aba bantu rero tubasezeranye ntibyavamo umwe yari ubuki bwo mu gihuri undi yari yebrebe undi yaryaga ikidiyana avoka undi arya serera kandi bigeze babwizanye umwe yaryaga ikijumba yakiraje mu ngundi undi arya pe france mukati wa la grete ubwo surumva byava uretse imana yazi ikabahuza niyo mwamusenga mukati turacyamugasa uretse imana yazi ikabahuza reka bagere muri urwo rugo rero umukobwa abwira sheri umudamu abwira umugabo we ngo sheri ndashaka ko tujya muri egisipo ngo iki ntiwamenye ko egisipo yabaye se kumara iki ujya kungurira sosi sigura ngahe 700 uwo muntu yaka sosi se ya 700 we yayabaye yayabonye ari uko yiyiza iki icyakubwira ati tonde nayabonye nasaze we nyagasani adushoboreza urubyiruko rubwiza nyiki ukuri mu izina rya Yesu naho rero aho mugana aho ni horoshye twe twarakamiritse abagabo haleluya abagabo murabizi ko abagabo turabanga ubu ni indi universite twe twibereyemo kandi abasore abasore haleluya ko mwagize ubwoba abasore haleluya muze tubakire muri universite itwa yabagabo ubu woyo akubise capati n'ibishyimbo uraryama ugasinzira ukagona bashyiramo igisirimbo ufite sekisi ukazamuka ukumva nta ribi ariko numara kuba umugabo azateramo icyitwa mituwe ubu uracyabarizwa kwa mama wawe urayohereza bakagutangira ariko azahita ateramo mituwe irondo riteramo utange nari mutekano nicyanjye yewe bapapa imana ijye iduha amafaranga we imana ijye iduha amafaranga mwabagabo mwe mbabwira yuko tutayafite amazina yacu agendaga bakwita karori mutayafite witwa karori ariko ryaboneka bakahita bagurishyira mu cyongereza ukitwa boss charles charles kandi ntawubwira ngo ari guhindurire ubwabyo abagabo mwaretse imana ikaduha amafaranga mubwire imana iduha amafaranga abagabo bari kandi mbibutse mwabagabo mwe iyo nta kantu ufite amabwiriza watanze ntago yubahirizwa niryubahirijwe ryubahirizwa nyuma y'igihe ntago mvuze amategeko mwabagabo mwe rero reka mbamenere ibanga na bariya bahungu bari
kuza bumvirayo bumviraho icyaba mama bacu bakene abadamu bacu abadamu twashaka bakeneye ko tubaho umwanya tukaganira bakeneye ibiganiro ibyo kuva ku katukaza unani wiyituryama umenye kuri kurusenya akeneye kuvuga akeneye ko uvuga mu kaganiro ubundi abashakashatsi bavuze ko aba mama bavuga amagambo ku munsi kuva amasaha 28 bavuga amagambo 3600 uyugeze mu rugo ugasanga amaze kuvuga amagambo 1800 andasigaye 700 niwe hagomba kuyabwira tega amatwi ayakubwire akubwiye kuntu boda boda umwana yazitaye akubwiye kuntu tremus mukoze yamucitse kameneka tega amatwi yose yaguhe akubwire kuntu igare rya gongane na kwasteri inyama tagiye tega amatwi ayaguhe amakuru yo kuzuba ngo zuba kwa serie ntabwo byava mwabahungu mwe murimo murumviraho mujye mutega amatwi umunsi muzamwabaye abagabo bababwira namwe abamama rero abatware abatware hari ikindi bakeneye abamama mbavuganira kandi kamwe abagabo reka mvuganira abagabo nushaka kurya k'umugabo biroroshye murumva mwabakobwa umunsi uzaba warubatse biroroshye nagera mu rugo akomanze ujye umuha karibu 14 n'igice mbere yuko uvuga ngo karibu papa karibu papa karibu papa eka nkubwire muri izi karibu uri kumuha hari umubosi wa mwambuye hari ko cya Sofia cya mufotoye cyose biri bushirire muri karibu nero niyicaruka mukuramo inkweto arahita akuramo ikofa guhe ngo njyanira mu cyumba icyo bivuga genda wikorere abo ni abagabo abamama rero batware bagabo bene data abamama mu bintu birindwi bakunda harimo kimwe shaka kuvuga bakunda kugenda Jogora mubazirikiye mu rugo ntago birimo nabo bakene kandi atari ukugenda bonyine nk'abadafite iyo bajya akeneye ko mugendana akeneye ko mugendana akeneye ko mugendana akeneye ko mugendana nubwo kujya kumugurira amata bitagikunda kubera yuko Rudomoro na Pacifique na Crema baravutse barakanwe barategereje gardienne yateyemo Menerivale hari uwatsinze urumva kujya kumugurira inshyushyu n'ibyakunda ariko byibuze muherekeza agiye kugura ikibiriti muri karitsiye mbese mu yandi magambo icyumweru nikigashira utagendanye n'umudamu wawe kandi icyo akeneye ni uko nimugira uwo muhura umupresent ati oh bitese nisa mama w'abantu wari umuzi satereka n'uyu nguyu ako kanya ahita yumva umurenge ari uwe umurenge ahita yumva ari uyoboye ariko aba mama ko mutavuga ngo amen ndimo ndabavuganira na imana ibamera umugisha mwinshi ba bandi narabamaze gukomereka ba bandi batirinze icyo imana ikeneye ikeneye kuvuga ngo ikingo mbabarira ni iryo jambo ryonyine imana igize gute ikeneye ikeneye twasomye bibiliya ngo iyi mpumyi yitwaga Timayo yitwaga Barutoromayo ivuka ku musaza witwaga Timayo naratangaye hari ikindi Timayo yabyara kitari Barutoromayo nta kindi Timayo yabyara kitari nde kitari Barutoromayo Barutoromayo rero avuka n'ubuhumyi avuka ari impumyi akagendwa asabiriza ariko amenya amakuru ko hari umugabo witwa Yesu oh haleluya nubwo atarahura nawe ariko amenya amakuru y'uko umusore wahuye nawe amenya amakuru y'uko umukobwa wahuye nawe amenya amakuru y'uko umugabo n'umumama wahuye nawe atamusiga uko ari hari icyo akora ku buzima bwe arangije igihe kimwe ngo Yesu anyura aho ngaho muri uko kuhaca arabaza ngo uwo ni nde utambutse ngeze aho nshaka baramubwira ati ni Yesu w'i Nazareti asubiza inyuma yibuka yuko bamubwiye ko Yesu uwo bahuye akemura ibibazo bye yaratatse ataka mu ijambo ngira ngo tuze gutakamo ntabwo yatatse avuga ngo Yesu we ndashaka guhumuka
kuruhuka ntabwo atatsavuga ngo Yesu we ndashaka kazi ntabwo atatsavuga ngo Yesu we ndashaka umugabo ntabwo atatsavuga ngo Yesu we ndashaka umugore ntabwo atatsavuga ngo Yesu we ndashaka ibirayi yatatsavuga ngo mwene Dawidi mbabarira kuko yamenye ko iri jambo ririmo mbabarira ririmo guhumuka ririmo ubukwe bwiza ririmo kwirengagiza ibyaha byose yakoze munyemerere rubyiruko bajene dutake mwe mutabashije kwiruka dutake tubwire Yesu ngo mbabarira ibyo dukeneye byose umuririmbyi araririmbye arabanga imigisha yose muri Kristo Yesu twarayihawe muranyemereye duhaguruke tubwire Yesu ngo mbabarira ibikomere twakomerekeye mu gihe cy'urubyiruko natwe twamaze kubaka rega tumubwire natwe atubabarire yongere kudufungura imigisha yose muri Kristo Yesu muhaguruke dusenge Imana namejo mwagiriwe n'imuguro z'uyu munsi tuzihurize muri ijambo rivuga ngo tubabarire ibyatwakoreye mu busore bwacu kandi ingingo umushumba yigire hino adutwara imbere y'Imana uru n'urubyiruko n'itorero ry'ejo hazaza ryerekanye agasani umubwire uti abasore n'abakobwa bampaye kuyobora duhagurikiye imbere yabo turavuze ngo tubabarire aho twacumye.